Reka twongere tubaye ikaze kandi tubifurize ibihe byiza mwese mukurikirana rwa Gakoco Live TV ndetse na Satia TV Official. Ngayo nguko rero Rusiza bifuza guhungabanya umutekano nabo rwose barabizi ko ntabo bafite bamenera n'amagambo ya nyakubahwa Paul Kagame. Ni inkuru yanditswe ku itariki 28 z'ukwa gatandatu 2024 saa 6:34 hamwe na Ndacyayisenga Fred. Umukandida wa RPF Inkotanyi rero Paul Kagame yabwiye abari baje kumushyigikira mu bikorwa byo kwiyamamaza mu karere ka Rusizi kwabashimira cyane kuba rwose ari Inkotanyi koko kandi kabifuza guhungabanya umutekano babizi ko ntaho bamenera. Uyu mukandida rero yageze muri stade ya Rusizi yerekwa urukundo n'ibihumbi bya bari bitabiriye ibikorwa byo kwiyamamariza gukomeza kuyobora u Rwanda mu myaka 5 iri imbere mu matora ateganyijwe ku itariki 15 Nyakanga 2024. Yavuze ko kandi bitewe n'uko rwose umutekano uri mu maboko yabo bafatanyije ntaho wifuza kuwuhungabanya yabonaho rwose amenera. Yageze ati ababyifuza guhungabanya umutekano nabo barabizi ko ntaho bamenera. Niyo mpamvu rero icyo basigarana n'uko twifuriza inabi gusa rwose muzaba batize bajye mu nzira bakwiye kuba bajyamo. Abari aho rwose bagiye bamugaragariza ko rwose bamushyigikiye mu mvugo bagira bati natwe ntituzatatira igihango kandi ko bazamutora ijana ku ijana. Yababwiye ko rero kuba barakoranye na FPR ibibahesha ububasha bwo kuba rwose Inkotanyi koko. Uruhare rwabo na FPR yabibukije ko rwose ari rwo rwakuye amateka mabi yaranze igihugu cy'u Rwanda. Ati uburyo rero twashyize hamwe byagaragaje ko nta cyatunanira. Aho tuvuye rero ni kure, hari ibimaze kugerwaho ariko rwose aho tujya naho ni kure, hari byinshi birenze twifuza kugeraho. Ku ruhande rw'urubyiruko Paul Kagame yabasabye gusubiza amaso inyuma bakareba aho Rwanda ruvuye naho rugeze maze bagakuba kabiri kandi bakabirinda ntihagire ubisenya. Ati twubaka ubumwe rero twubaka amajyambere ndetse twubake na demokarasi ishobora gutuma duhura nk'uko rwose tukihitiramo uwo dushaka. Ibi rero asanga ari FPR n'umuyobozi wayo ndetse n'abandi bagomba gufatanya bakabyubaka. Impamvu y'icyo kizere rero no kureba ibyo bamaze kunyuramo byari bigoye kurusha ibyo basanga imbere, bityo akabona ko nta wagira ubwoba bwo guhangana nibyo. Yabibukije ko rero ntawahirahira rwose wamusezeranyije nk'ahubwo uwamugabiye niwe rwose yirahira, bityo agasanga FPR yaragabiye abanyarwanda kandi rwose nabo bakaba bazayitura. Ngayo nguko rero reka dukomeze tubashimira cyane kandi tubararikira gukomeza gukurikirana inkuru zacu. Ciao ciao.